hari indirimbo tujye turirimba ngo umunsi w'ibirori uzabera mu ijuru. Uyu ni umunsi w'ibirori ugiye kubera ahangaha ntimuze gucikwa. Turaza kugaruka ku mateka y'ikiyumbe. Ikiyumbe ngo nicyo cyabyaye igisirimba, ariko hari amateka menshi cyane bagiye bakoresha ikiyumbe n'igisirimba mu gukiza abarwayi, mu kurwana intambara zikomeye. Ibyo byose turaza kubigarukaho. Turaza no kuramya niba warigeze gusirimbaho cyangwa warabanye n'abayumbe. Ndagukumbuje ntucikwe n'iki kiganiro. Reka ntatinze duhe ikaze abakozi b'Imana turi kumwe, dutangire mutwinjiza mu mwuka w'igisirimba w'ikiyumbe, umwuka w'ibirori bigiye kubera ahangaha. Tubaha ikaze. Murakoze cyane, natwe turabashimiye. Mwakwiyegereza mikro. Turabashimiye cyane kubera ko duhaye uyu mwanya, kandi Imana ibaheze imigisha myinshi kandi ibafashe muri byose. Mazina nitwa Muriri Joseph. Ego. Ntuye mu Mutara, ariko twaje kugira ngo dufatikanye guhimbaza Imana no kuyisingiza. Nakoze urwo rugendo ayiga ruva mu Mutara rukazanga. Imana ibahe umugisha rwose kuba mwaje. Twaje kugira ngo turirimbe indirimbo zigira ico zakora mu mitima y'abantu, kuko indirimbo zagize akamaro kenshi mu gihe cyashize n'ubu indirimbo ziracyafite akamaro kanini ku buzima. Tuguhaye ikaze. Reka n'uyu mubyeyi ngo afite amateka cyane mu kiyumbe n'igisirimba, reka nawe tumwakire atwibwire. Murakoze. Nitwa Nyirakundwa Odereda. Twishimiye kugera hano kuri Authentique kugira ngo dutange ubutumwa bw'Imana. Waturutse hehe? Twaturutse, nturutse hano mu Gatenga niho ntuye. Urakoze cyane. Uwiteka aguhe umugisha kuba waje kubana natwe. Nk'iri ngiri ribaye ari itsinda, waba uri nk'umutoza cyangwa waba uri nk'umukinnyi mukuru w'umusiniya. Urakoze. Reka abari inyuma yawe nabo batwibwire. Murakoze cyane. Njye nitwa Jackson Murama. Ndi hano Kicukiro. Nsengera hano muri Zion Temple, niho nkorera umurimo w'Imana. Dukorana na bene data, twashatse kugira ngo tuze dutange ubutumwa mu ndirimbo. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Murakoze. Murakoze cyane. Imana iguhe umugisha kandi ikwishimire. Tubanze turirimbe ho gatoya kugira ngo twinjize abantu muri bya birori. Kubyina biremewe ku bantu badukurikiye mu rugo. Murakoze cyane. Urukundo rukomeye cyane rwawe n'Imana ihoraho, twahinduwe abana b'Imana ihoraho. Dukwiye kubana amahoro. Ureba urukundo rukomeye cyane rwawe n'Imana ihoraho, twahinduwe abana b'Imana ihoraho. Dukwiye kubana amahoro. Tuzanezerwa cyane mu ijuru. Tuzaririmbana nawe. Tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo tamarira zaba. Haleluya. Tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo tamarira zaba mu ijuru. Tugirire ubundi Imana ihoraho. Mu rugendo rwacu dufi koherereza umugisha mukiza, tubashe kukumenya Mana. Tugirire ubundi Imana ihoraho. Mu rugendo rwacu dufi utwoherereze koherereza umugisha mukiza,
tubashe kukumenya mana tuzanezerwa tuzanezerwa cyane tuzaririmbana tuzaririmbana nawe tuzambikwa zambikwa ikuzo mu rugo rukundo amarira azaba mu ijuru tuzambikwa zambikwa ikuzo mu rugo rukundo amarira azaba mu ijuru sinshaka gukorera abami babiri ni ngo gukundisi n'ijuru ariwe abakuzo utuzingo mu isi bakaburutisha ubw'ijuru sinshaka gukorera abami babiri ni ngo gukundisi n'ijuru ariwe abakunda ubutunzi bwo mu isi bakaburutisha ubw'ijuru tuzanezerwa tuzanezerwa cyane mu ijuru tuzaririmbana nawe tuzambikwa we tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo amarira azaba mu ijuru tuzambikwa we tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo amarira azaba mu ijuru we ariho abakamya burupfu rwa Yesu ni wowe ntungunuze mu Yesu we Yesu ubwo yamara agakuzuka mu mva hanyuma yagiye mu ijuru ariho abaganya ariho abanya burupfu rwa Yesu ni wowe ntungunuze mu mva Yesu we Yesu ubwo yamara agakuzuka mu mva hanyuma yagiye mu ijuru tuzanezerwa cyane mu ijuru tuzaririmbana nawe tuzambikwa we tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo amarira amina we tuzambikwa we tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo amarira azaba mu ijuru tugirire utugirire ubundi mani oraho mu rugendo rwacu dufi utwoherereze woherereze umugisha mukiza tubashe kukumenya mana tuzanezerwa tuzanezerwa cyane mu ijuru tuzaririmbana nabi tuzambikwa we tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo amarira azaba mu ijuru we tuzambikwa ikuzo mu rugo amarira azaba mu ijuru we tuzambikwa ikuzo mu rugo amarira azaba mu ijuru we tuzambikwa we tuzambikwa ikuzo mu rugo amarira azaba imibabaro ishize abagenzi tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo amarira azaba mu ijuru we inshuti mudukurikiye turi kumwe n'itsinda ry'abasenga ubudasiba hari ahantu mugeze numva rezo ziraje tuzaririmba mu ijuru dusubire mu kariya kantu kari kazanye rezo neza ikuzo mu rugo rukundo amarira azaba mu ijuru tuzambikwa we tuzambikwa ikuzo mu rugo amarira azaba mu ijuru tuzambikwa we tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo amarira azaba mu ijuru tuzambikwa we tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo amarira azaba mu ijuru tuzambikwa we tuzambikwa ikuzo mu rugo rukundo amarira azaba mu ijuru we murakoze cyane itsinda ry'abasenga ubudasiba iri tsinda ryatangiye guterigizwe nabande mugamije iki itsinda rigamijwe n'abakozi b'Imana
batandukanye ariko bafite umugambi wo gusenga ubudasiba kugira ngo basengera abarwayi bagasengera ibyifuzo bagasengera igihugu. Urakoze cyane. Ryatangiye ryari igitekerezo cyavuye hehe? Murakoze. Maze imyaka itanu turiko dukora. Ryatangiye hano i Kigali hano muri Kicukiro. Mbese byatangiye abantu basenga bisanzwe ariko uko abantu bakomeza gusenga ni kumuhamagara akomeje kutuzamo twihuza turi abantu batandukanye mu matorero atandukanye twiha umugambi wo kuvuga ngo reka tujye dusenga dukora ivuga butumwa dusengera igihugu dusengera amatorero bikomeza gutyo kugeza ne musubano. Urakoze cyane. Abadukurikiye ku mikro yanyu murimo murareba insanganyamatsiko y'umunsi turimo tureba na amateka y'abayumbe. Abayumbe ni bantu ki? Abayumbe ni abantu basenga buri munsi kandi bamenya ibihe uko biri kugenda. Bamenya ibihe uko biri kugenda. Bamenya ibihe uko bizamera. Ni abantu baba ahantu mu matayu ahantu cyane cyane. Abayumbe ni abantu bakunze gusengera ahantu mu mashamba cyangwa se mu rwara mu mabuye inzara ameze nk'inzu. Bajya aho hantu se batasengera ahandi? Aho hantu niho cyane hakunze kuva impano no kwakira imbaraga cyane rimwe na rimwe. Abayumbe iryo zina dutangiye kuryumva vuba mu Rwanda, bakomotse mu Rwanda cyangwa bafite ahandi bakomoka iryo zina rikomoka? Abayumbe bakomotse muri Congo. Baje ku ngoma z'abamama. Ubwo hari nko mu myaka ya ryari? Muri 70 niho batangiye cyane. Na mbere yaho basenga Imana kandi Imana ikababwira amakuru menshi kabafasha mu rugamba rwinshi rubaruhari. Mu myaka ya za 70 tubwiye ko ari bwo bavutse, ari igihe ububyutse ujya kubona igihe cy'ububyutse kikaza. Hari ikintu kiba kiri aho ngaho, niki cyatumye abayumbe bavuka? Mpamvu yatumye bavuka nuko Imana yakundaga abantu kandi ikabagenderera uko bwije nuko bukeye. Kubera kugendererwa n'Imana hakabisinda by'abanyamasengesho, abantu bakaja mu masengesho bakitanga mu gusenga, gusengera igihugu, gusengera amatorero, gusengera n'abarwayi n'ibindi byifuzo bitandukanye. Yatubwiye ngo abayumbe bakomoka muri Congo. Icyo gihe muri Congo byari bimeze gute? Abayumbe bavuka abantu babakiriye gute? Icyo gihe abayumbe bavuka batangiye kubwirwa n'Imana kugenda mu ivugabutumwa, Imana bagasenga bakagira umwanya wo kugenda batavuga. Imana yababwira ngo ntibavuge, bakabikora nk'uko Imana yabibabwiye kandi Imana ikabatuma kubwiriza abantu bagakizwa. Hari ibihe bikomeye bigoye ariko Imana yabanye nabo. Urakoze cyane. Dushushanyirize umuyumbe w'icyo gihe, wabaramubonye cyangwa nawe no kumwumva mwumvise gute mudushushanyiriza? Abayumbe uko bagendaga bumviraga Imana cyane. Ese yabaga ari umuntu, hari wese umuntu urubyiruko ashaka kuba yaba umuyumbe? Abayumbe babaga bameze gute? Harimo abantu bakuru, abantu bakuru, abasaza n'abakecuru n'abantu bato bari barimo. Akaba ari umuntu umeze gute? Nk'ubu ushobora guhura n'umuntu uvuga ati ni umuntu w'umusaza ugenda atuje, nk'ubu mbwiye ngo mvuge umwinginzi nahita muvuga. Abayumbe icyo gihe, dushanyiriza umuyumbe w'icyo gihe ku buryo n'umuntu utarabayeho icyo gihe avuga ati umuyumbe ndamumenye. Abayumbe bagendaga bitonze kuko bumviraga Imana kandi bakirinda ibyaha n'igisa n'icyaha, bagakora ibyo Imana ishaka. Mu muryango bafatwaga gute? Mu muryango abenshi ntabwo babyumvaga mu miryango imwe yari kometa rambaga kisa, ariko bakoreraga Imana abantu bakagenda babyumvaga horo gahoro. Muri iyi minsi tubona abantu basirimba akavuga ati ngiye ndi umuyumbe. Abayumbe n'igisirimba bahurira hehe?
bose byose biravukana ariko iyo abantu bagize iterambere ni ibintu bigenda bihinduka kuko no mu mwuka birahinduka abayumbe batangiye basenga niwo babyaye igisirimbo buriya bose bavindimo igisirimba cyavutse gute bakibyaye gute ko mbere batangiye basenga nta gusirimba birimo nyuma haza ibintu byo gusirimba byaje mu gute nyuma igisirimba batangiye basenga basengera abarwayi imana ibabwira ko bagomba gutangira kuririmba igisirimba n'amapendo n'ingoma bakavuga ngo haleluya amen nibyo byatangiriye mu gisirimba bakavuga ngo haleluya amen muri yo haleluya amen abarwayi bagakira ibibazo byinshi bigakemuka kubera haleluya amen hanyuma birakomeza kuko bavuzaga ingoma n'ipendo abantu bagatangira kwitera hejuru basenga bashima imana bahimbaza imana aho ni igisirimba cyatangiriye naho ngaho igisirimba cyatangiriye reka mama adufashe atubwiye ko hari imbaraga ziri mu gisirimba ngo abarwayi barakiraga n'ibindi kuri wowe igisirimba amateka ukiziho n'ayahe murakoze ni ukuvuga ngo igisirimba ni ikintu ugomba gusirimba uri gusengera umurwayi ni ukuvuga ngo izina igisirimba ni ukuvuga ngo iyo ufite icyifuzo runaka wagombaga gusirimba icyo cyifuzo kigakemuka cyangwa se wasengera abarwayi abadayimoni bakavuga uri kuzina gusa utavuga uri kuvuza amapendo gusa ugakubita imigeri hasi gusa wakubitaga imigeri hasi uvuza n'ipendo n'ingoma abadayimoni bakavuga nguko uko igisirimba cyakizaga ibintu byinshi no kugisirimba cyakizaga ariko se nta mpamvu idasanzwe cyangwa impamvu yihariye yabaratumye igisirimba kiza mu mateka tujya dusoma hari intambara nyinshi hari amapepu cyangwa amadayimoni yafataga abantu ntago gusenga byari kwirukana amadayimoni no gutsinda intambara hatajeho gusirimba uvuga ngo igihe cya mbere gisirimba kitaraza twabanje gusenga gusa tubanza kuza twihuza tukaje ahantu tukaje mu matayu tugasenga ubwo nk'ahantu mwasengeraga ni nkahe kugira ngo dushushanye aho hantu umuntu ahita bati kari agace niko basenya ku buryo hasuye navuga ati abantu bafite amateka harasengewe imana yahavugiye ibintu byinshi ahantu twasengeye ni mu mibunda kwitara ariko cyane ahantu twahavuye igisirimba ni ku kibundi niho igisirimba cyatangiriye ubwo abantu bari bahari ni nka bande yahari ryari 90 wari ugikomeje kutubwira ukuntu mwajyaga za mibunda ku itara hari naho wari utubwiye ni ukuvuga ngo haje ubuzutse haje ikintu cyitwa ubuzutse buza ku bantu b'abakobwa n'abahungu ni twebwe twari tukiye niho twari tugishaka ariko twari tukiri abantu ni ukuvuga ngo abantu turifata twese tukava mu ngo tukajya kuba ku misozi gusa mukarara yo mukirwayo timutahe mwana ataha mukamara umwanya mutoya mu rugo tubanza kuba muri icyo kintu igisirimba cyaje kuvuka nyuma y'ibyo bintu ariko hagati aho ngaho ibyo twakoraga muri icyo gihe twarasengaga gusa tukuzura umwuka wera kandi icyo twasengeraga twebwe igihe cyacu twabanje gusengera imbaraga kuko umuntu wari utuyoboye yitwaga Rugina yageze avuga ngo iwe arashaka kubona marayika Mikayeli Mikayeli ni marayika w'intambara kuki ari we yashatse atashatse kubona Gabriyeli ngo abone n'abandi agashaka Mikayeli ni ukuvuga ngo ahantu twari dutuye ntihari heza hari intambara hari n'abadayimoni benshi iwe yashakaga gukora ibitangaza ni ukuvuga ngo ububyutse bwiwe bwose bwari ugukora ibitangaza gusa arasenga icyo gihe
ariko twese tugenda tumukurikiye arasenga igihe kimwe aratubwira ngo marayika yageze asaba yamuguye ku rutugu marayika amaze kumugwa ku rutugu yinjiraga mu rusengero agahita avuga ngo marayika Mikayeli imanuka abantu bose mu rusengero bose bakajyama akababwira ngo muzinisha imitwe abantu babagabo bakabyinisha imitwe batabisha bayibyinishaga nka gute umuntu yarajyamaga kujya waryamye hasi akababwira ngo muzinisha imitwe abantu bakaza begura gute kandi bona ari abantu biyubashe kubera imbaraga z'Imana zari zimuriho ngukuko uko twasengaga twebwe twari mu mbaraga zo gutegeka gusa kwizera gutegeka gusa ni bese ibyo bintu nibyo twasengeyemo kugeza aho yarushe umunsi umwe yegamiye ku nzu yumva ageze inyuma y'inzu abandi barareba aho yaciye barahabura arongera arasenga inyuma y'inzu ayo mateka njya nyumva ko kuko rugina umwarimu musenga anyura mu gikuta yarabaye ayo mateka yarabaye gose kandi iyi groupe twese twarabanaga twari mu mudugudu kandi abantu begeranye nawe cyane turi nk'abantu bakabiri cyangwa bambiri uko bimeze urakoze cyane iminota irimo irasa naho bitugendana Jackson afate micro Jackson batubwiye amateka y'igisirimba batubwiye uko marayika Mikayeli yaje kuri rugina imbaraga z'igisirimba cyangwa igisirimba icyo gihe ubona cyarakoze iki muri ibyo bibazo mwari mufite kugarizwa n'abanzi kubateza amapepo igisirimba cyakoze iki uko gihe cyacu nabona igisirimba ikintu cyakoze hari ikintu cyakoze cyahinduye urubyiruko cyane bahise bafatwa n'imbaraga nishi sikomeye urubyiruko rurafatwa rujya mu byutse bwinshi barasenga bagira iyerekwa ryinshi ibitangaza birakoreka muri bo impano zirazuka muri bo muri make bamenye Imana mu buryo buhagije ni nayo mpamvu igisirimba cyajemo kuko abakera basengaga batuje bakagira niyerekwa no kugenda kwa barare bagakabona abayumbe bafite nk'ingendo yabo n'imivugire yabo no muri karitsiye babareba ukabona bafite ukundi kuntu bateye kubera kuko bari buze umwuka wera bumva badashaka no kuvuga avuga cyane inkoni ihurira he n'amateka y'abayumbe kwa ari umuryo wundi ngo muyumbe wa nyawe ngo agomba kuba afite inkoni ni nikote inkoni bari bajyanaga inkoni bisanzwe bajyanaga inkoni Imana izihamagara abantu mu bice barimo n'ibyo bakora kuko bajyanaga inkoni kubera bakajyana inkoni hanyuma inkoni ndende n'inyamakoti bagenderaga ibyo ngibyo bikabafasha urakoze cyane Jackson warukiri kutubwira imbaraga izo mbaraga nicyo kintu zakoze kigaragara kubera ko akunda abasore bafashwe n'imbaraga nishi ikisirimba kiza kuzukamo muri make umwuka iyo waje mu bantu hari ibintu bigenda bihinduka navu ngo ni iterambere ry'umwuka niho hajye havamo kubyina biterera cyane bagafatwa bakiruka mu rusengero kubera ibyishimo byinshi bagahanura uke ku mugaragaro ubona bahanura ibyo byagiye bishaka nko gutandukanya ikiyumbe n'igisirimba kuko bakora ibintu nko kubona birukanka mu rusengero bagahanura bakora ibintu bitandukanye ndetse ni nkako ntekereza igisirimba gishatse gutandukana n'ikiyumbe kuvuga ngo ikiyumbe ni baba yumbe batangiye basenga batuje baganira n'Imana nyuma haza kubiterambere ry'umwuka batangira kubyina bitangira kuri aleluya amena barakomeza barabyina aho niho hahise havamo igisirimba urakoze cyane haba hari indirimbo y'igisirimba izwi cyane ku buryo umuntu mwayiririmba umuntu agataba ati ya mirimo yakozwe amadayimoni yahunga Uwiteka barwanirira akabaneshereza intambara zose tugiye kuririmba iyo ndirimbo abadukurikiye ayo mateka yabaye namwe ababeho Alleluya Mana yake sifu Mungu Wimbo wao malai O baba Nitaimba haleluya Haleluya Mana yake sifu Mungu Wimbo wao malai
oh Baba, nitaimba hallelujah. Hallelujah, amena, hallelujah, amen, hallelujah, amina, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, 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 amen, hallelujah, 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 amen, hallelujah, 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 amina, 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 amina. Wakimucha Mungu, wana wa Mungu, wana wa Mungu, wana wa Mungu, wana wa Mungu. Hale, hallelujah, hallelujah, amina, hallelujah, amen, hallelujah, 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 luya, lu, luluya, luya, leluya, leluya, hallelujah, amen, hallelujah, leluya, hallelujah. Alleluia, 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 alleluia. Tu muche, tu muche, tu muche, tu muche, tu muche. Wana wa Mungu, wana wa Mungu, wana wa Mungu wakimucha Mungu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, amina. Alleluia, amina. Alleluia, alleluia, alleluia. Amina, hallelujah, amina, hallelujah, amen, hallelujah, amina, hallelujah, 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 amina, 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 hallelujah, hallelujah. Wow, murakoze cyane, turimo turagana ku musozo, ndabona byari byiza cyane. Shuti mukomeje kubana natwe turi mu kiganiro hori evening turimo turareba amateka y'abayumbe abayumbe aribo bakomotseho igisirimba ni igisirimba navuga ngo cyakoze ya mateka wumvise yo kwirukana amadayimoni yo kurwana intambara bakazitsinda izo mbaraga zose zavuye mu gisirimba igisirimba cy'uyu munsi n'abayumbe b'uyu munsi ubona ari tandukaniro n'abicyo gihe ariko ntandukaniro ni mu buryo bw'iterambere kuko ibintu byose iyo abantu bageze bakora byinshi kandi byiza kubera iterambere mubona ari nk'iki cyahindutse iterambere ryahinduye no kuririmba cyane bihuta akaririmba indirimbo agahimba indirimbo kuko kera twarimbaga indirimbo zo mu gitabo abantu bakagira bakiga bakagira ubumenyi bwinshi murakoze cyane ku bikoresho mwakoreshaga icyo gihe hakoreshwaga ibihe bikoresho se n'uyu munsi biracyakoreshwa reka atwunganire hakoreshwaga ipendo n'ingoma ni ukuvuga ngo abantu bafataga ingoma n'amapendo n'amashi amashi cyane n'ingoma n'amapendo nabwo basimbukaga nkuko tuzwe tubona basimbuka cyane mu rusengero barasimbukaga bitewe n'umwuka wabagubari cyane umwuka niwo watumaga abantu basimbuka murakoze cyane mu munota umwe twongere tunyuzeho akandi bundi dute dusezera Mokozi wetu wa natupa fura a duniani atuongoza kwa neema na natushibi tazama tazama yupo pamoja na sinema Alleluia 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 tazama Tazama yupo pamoja nasi Ema itaisha kamwe Aleluya Aleluya Na tusisumbuki Yete na chaku Na wala nyumba
mana yote twa vipata kwa neema yake Mungu. Diani yote atuongoza, aichukua mizigo yetu. Aleluya, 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 amin. Wow, murakoze cyane umwami bahe umugisha kuba mwaje kubana natwe nshuti mwari mudukurikiye. Twari turi kumwe n'itsinda ry'abayumbe ryitwa Abasenga Ubudasiba. Tuganye ku musozo umwami Imana bahe umugisha. Nirihe jambo cyane ube butumwa mwumva mwagenda mutavuze? Bibiliya iratubwira ngo hariya dusomye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 16 n'umurongo wa 25, Paul na Sila barasenze baririmbira Imana, impatiro z'inzu ziranyeganyega, inzugi zirakinguka, imigozi yari bafunze iradohoka, bose barasohoka kubera kuririmba, kubera gusingiza Imana. Iyo duhimbaje Imana hari ibihinduka mu buzima. Urakoze cyane nshuti, urumva ko guhimbaza Imana hari ibihinduka mu buzima. Tubashimire cyane kuba mwaje kubana natwe.